ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Noneho umurongo wa 7 n'ukurikiraho uvuga ngo nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Niwo murongo ugiye twari tugiye gufata, so ndibaza ko wakomeza nawo tukawukurikizaho hanyuma tukaza kubisubiramo byose. Amen. So twavuga ngo nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Twasubiramo nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Kongere dusubiremo nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Twabivuga tutabireba, nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Wasubiramo nanone nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindire imitima yanyu muri Kristo Yesu. Noneho twasubiramo byose umurongo cyanditswe cyose 200. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Twasubiramo rimwe tukireba nanone. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Twagikuraho tukagivuga tutakireba. Okay. Twagiye. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mukeneye byose bimenywe n'Imana, mubyingingiye mushima. Nuko amahoro y'Imana azarindire imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Urasimbutse ahebuje. Urasimbutse. Okay. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya. Rwose nirimo rwose irimo. Amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Reka dusubire muri mwe. Ntimukagire ibyo mwiganyira, ahubwo ibyo ukeneye byose oya nicyo ibyo mushaka byose. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabira mubyingingira mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Subiramo. Ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubyingingiye mushima. Nuko amahoro y'Imana
ahebuje rwose ahebuje rwose azarindira imitima yanyu azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Amen. Amen. Kanoneho utaha nitugaruka tuzajya dufata abantu 2 cyangwa 3 bakitubwira. Ariko nk'ubu nakivuga ntimukagire icyo mwiganyira, ubwo tumaze kugifata mu mutwe none mubisabiye mubyingingiye mushima nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ibyo ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Hari undi muntu ushaka kutubwira? Amen. Iyo tumwumva nabwo biradufasha gufata mu mutwe. Ntihakagire icyo mwiganyira, ahubwo ntihakagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabira mubyingingira mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje cyane rwose ngarukiye ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ibyo umuntu yamenya arindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira mukamo kimwe muri Kristo Yesu. N'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Hari undi muntu ushaka kuvolontiyaringa? Abafilipi 4:6 kugera ku wa 7 bene yatwibukije. Twariye umuntu afata cyanditswe mu mutwe ko ntamenya aho giherereye. Mu bandi bantu bari aha hari undi ushaka kugerageza? Hari Emily, hari Florier, hari Martin, hari na Beni. Hari undi muntu ushaka kugerageza? Hari na Joseline. Joseline ntabwo ndimo. Hariho? Hari na Joseline na King. Kangerageze. Nimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye mubyingingiye mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose. Birananiye. umenya ahubwo banasomaga n'ubundi ukuntu bivugaga byasaga naho wasomaga pe cyane ko tutanamubiraga tugideho. Anyway, reka tujye dusoreje aha. Ahenshi urimo gufata mu mutwe duheruka kera kereka ari umuntu ubishaka, ariko tukajya noneho tujya kuri step ya 8. Mwibuke yuko iya mbere ifite icyanditswe nacyo ntekereza ko twafashe mu mutwe cyo, ni iya kabiri n'iya gatatu kugeza ku ya 7. Rero tugiye kugera ku ya 8, haraba ari verse byibuze 8 tugomba kuba byibuze tuzi. Intambwe ya 8, niba nta muntu ufite ikibazo ariko ku ntambwe iheruka, kubera yuko kibaye gihari yumva hari icyo wenda nyuma y'ibyo ejo twize n'ejo bundi ari icyo yumva wenda yagizeyo imbogamizi cyangwa se igitekerezo cyangwa ikindi kintu yumva cy'ingenzi cyane tutajya ku ya 8 atadusharinze, nanone twamuha umwanya ko niyo mpamvu tuba duteranye turi group. sorry gato ngiye ntabwo ari ikibazo, ahubwo nari nibaza ngo nk'abagiye bajoyininga buhoro buhoro nyuma abandi baratangiye, urabona tugeze kuri step ya kangahe, byagenda bite kugira ngo izabanje tuzibone? Icya kabiri nkibaza ngo murabona turashaje kuboroka biragoye, twazajya tugira uburyo nk'icyanditswe tuzareba ejo, hanyuma uyu munsi mukakidusigira tukaba turwana na kiri ijoro ryose, then ejo tukazaba twagifashe. N'ibitekerezo sinzi cyangwa ndabitekerezaho, ariko ibyo mutavuze nibyo. Icya mbere kijyanye na step zabanjije, hano hirya iburyo ndimo ndashyiraho kano gatabo kitwa New Life in Christ, nshyizeho version y'icyongereza kansiro n'iy'ikinyarwanda.
buri step uko iyi Bible study iri organize ni ibibazo n'ibisubizo bisubizwa n'amaverse bagiye begeranya. Rero ushobora kuyifataho ku giti cyawe ukagenda ukarebaho, ariko nka step ya mbere n'iya kabiri hari imfashanyigisho twakozeho resume yayo mu nyandiko y'ibibazo n'ibisubizo, kuko ikibazo kimwe gisubijwe n'ibyanditswe bigisubiza ibijyanye n'agakiza no gutsindishirizwa n'ibindi. Urabibona muri iriya mfashanyigisho ya mbere kuri kadokima ka mbere nshyizeho. Noneho iya kabiri ni materiyo yose ikubiyemo etape zose kuva kuri etape ya mbere kugera kuri etape ya 8. Rero ufite umwanya ku giti cyawe wayirebamo ukayicishamo amaso. Of course wenda ntago wakunguka nubwo wenda atari kimwe n'umuntu kuko muri discussion hazamo ubutunzi butandukanye bw'abantu bose baba bahari, ariko ntekereza yuko n'ubundi byo ntago byabuza ko bigufasha. Noneho nk'iyejo iri kuri YouTube na sharinze link, ibiganiro byose byabayeho n'amadeba n'ibibazo n'ibisubizo byatanzwe n'impaka byose biriho. Yejo bundi hashize nabyo iriho kuri YouTube, n'iyabanjije iriho, ndetse kuva mu kwezi kwa 11 ndumva aribwo twatangiye kubishyiraho. So ko kuva kuri etape ya 5 wenda ushobora kuba biri kuri YouTube. Iya 4 gusubiza hasi ntabwo ndishyira. Naho kugufata mu mutwe byo nibyo rwose. Ariko ubwo tubonye izi mfashanyigisho nazishize kuri WhatsApp na hano ziriho, ushaka kugafata n'ubundi kubera ko abantu twari kumwe ejo bari babizi ko uyu munsi dutangirira 8. Ubwo rero nubwo turihana ko tutabikoze nanjye ndimo, ntabwo nafashe umwanya ngo nongere nsubire ku nyigisho y'ejo kugira ngo mfate iki cyanditswe mu mutwe. Ariko ubundi nabyo byaba ari umwitozo mwiza, kubera yuko iyo ufite imfashanyigisho uhita ubibona ukavuga uti turi kuri iyi etape ya 8, tuzayimaraho nk'iminsi 2 cyangwa 3, kubera ko nabonye ni ndende cyane, irimo ibintu byinshi. Iri kuri page 3, izindi zose ziri kuri 2, bivuze ko ari nini. Ushobora kwifata nk'iminsi 2 cyangwa 3. Icyo gihe rero biratuma umuntu noneho yaba yifite, kuko nk'iyi ngiyi sinzi neza icyanditswe ifite cyo gufata mu mutwe. Hano icyo gufata mu mutwe kirimo ni Yosuwa igice cya 8. Yosuwa igice cya 8. Ubwo rero nk'umuntu ashatse, nubwo n'ijya 7 tutarayirangiza kuyifata, ariko noneho nituyirangiza umuntu yajya yiherera akagafata akakandika ku gapapuro gatoya, yaba yatembera akajya yiyibutsa ibiri muri iki gitabo cy'amategeko, n'ukarure kubamisha akanwa kawe y'ibitekerezo ku manywa na nijoro, kugira ngo ubone gukurikiza ibyanditswemo byose, niba uzahirwa mu nzira zawe ukabashishwa byose. Nanjye nabisomaga kugira ngo nabifashe mu mutwe. Okay, sinzi niba hari ikindi kintu mwumva wenda igitekerezo gitandukanye ku byo Marite yaravuze. Njyewe nuko nabyumvaga. Marite, hari ikindi dukomeze? Ndumva ari ndanyuzwe. Urakoze cyane. Nanjye nari mfite ikibazo nanjye. Kuri kano gatabo iburyo bwa kiriya cyanditswe gufata mu mutwe, hari ahantu handitse ngo Imana isubiza amasengesho yawe. Tumaze kubona ko Imana yasezeranyije gusubiza amasengesho yacu, ariko se gute? Hari uwavuze ko Imana ifite uburyo 3 ikoresha mu gusubiza amasengesho. Ya mbere hari ubwo ivuga iti yego, kwa kabiri hari igihe kubera kutugirira neza ivuga iti oya, ya gatatu hari ubwo ivuga iti tegereza gato. Nagira ngo mbaze niba ari uko mwabyemeje cyangwa hari ikindi mwongeyeho. Twarabisomye ejo, ariko ntago twabigizeho deba, no kuvuga ko nta muntu wabigizeho indi nyunganizi, cyane ko n'ababikoze nabyo ni ibitekerezo by'umuntu bashyizeho batekereza ko byadufasha, ariko ntabwo ari verse biblique yabivuze. Ariko ku giti cyanjye numva ari byo. Hari ibyo umuntu asaba Imana igahita ibimuha, hari ibyo umuntu asaba Imana ikabimwima, kubera ko arimo arasaba ibintu byamugirira nabi. Hari n'igihe umuntu asaba Imana ibintu ikamubwira iti utegereje, ukabisaba 2015 azabiguha 2020,
kereka ahubwo wowe niba wumva hari igitekerezo bifiteho cyatwungura ariko ntabwo twese tubigiraho debate ejo. nagira ngo numve gusa niba hari ikindi kiyongereho cyangwa ari ibindi. Ejo cyane cyane twibandaga kuvuga ati ese Imana ishobora kuvuga ngo yego kubera ko wiyirije, undi we wasengeye nka cya kindi atiyirije ikaba yamubwira ngo oya. Ese abantu bashobora gusengera ikintu kimwe, umwe akagisengera yirije undi atiyirije, uwiyirije akakibona undi ntakibone. Ni nk'iyo sanse twabidiskitagamo ejo urebye. Umva rero twabifata nk'uko nguko. Twagenda kuri etape ya 8. Okay. Etape ya 8 iravuga ngo guhura n'Imana buri munsi. Mwibuka ko kuri etape ya 6 twize kuvugana n'Imana, cyane ko Imana ivugana nanjye, uko Imana ivugana natwe binyuze mu byanditswe byera. Noneho etape ya 7 twiga uko twebwe tubwira natwe Imana binyuze mu isengesho. Imana iratubwira binyuze mu byanditswe byera, none natwe tukayibwira binyuze mu isengesho. Noneho guhura n'Imana buri munsi, ubwo ntekereza ko iyo duhura n'Imana buri munsi hazamo byombi. Hari ibyo tubwira iyo dusoma ibyanditswe, hari n'ibyo tuyibwira iyo turimo turasenga. Ntabwo nirengagije izindi mediums zirimo z'ubuhanuzi n'iyerekwa n'ibindi abantu bavuga ko nabyo bishobora kuba Imana ishobora kuvugana nabo binyuze muri byo, kandi twarabyemeje. Icyo tutemeje ni uko bishobora kuba byasimbura cyangwa bikavuguruza cyangwa se bikongera ku byanditswe byera. Umuntu agize iyerekwa avuga uyu munsi rikaba rizana ikintu gitandukanye n'ikiri muri Bibiliya, ntabwo turyemera, kubera ko ibyanditswe byera ntabwo bibyemera ko hari ikindi kintu ushobora kongeraho cyangwa gukuraho, kandi byishyira hejuru y'ibindi bintu byose Imana yavuganiraho n'umuntu. Ibyo twarabivuze ntabwo turi bubisubiremo. Ndumva rero twatangirana n'ibibazo byacu by'uyu munsi. Buri mfashanyigisho wenda ku bantu batayitangiye, uburyo iteguyemo hari ibibazo basubiza yego cyangwa oya. Bishobora kuba tubisubije neza cyangwa tutabisubije neza, ariko nyuma yaho icyanditswe ni ukuvuga ngo ibibazo biri ahangaha byose birasubizwa n'ibyo tugiye kwiga uyu munsi. Abantu bashobora gusanga ibyo twasubije byari byo cyangwa se tugasanga bitari byo, icyo gihe noneho nyine ngo turikosora. Ikibazo cya mbere rero kirabaza ngo ni iby'ingenzi gusoma Bibiliya no gusenga buri munsi? Nasoma no mu Cyongereza kuko iyo gatabo sinzi abantu bagahinduye mu Kinyarwanda, ariko nyine translation kugira ngo twumve neza igisobanuro hari aho dusanga itameze neza, bikaba ngombwa ko dusoma hombi. It is important to read the Bible and pray every day. Sinzi niba twasubiza yego cyangwa oya. Afungura mikoro ukatubwira. Ni yego. Yego. Aruvuga oya muri twebwe, batubwira impamvu. Yego. Uravuga oya kwinga cyangwa nawe ni yego? Ni iby'ingenzi. Ni iby'ingenzi. Okay. Twese numva ari yego, ubwo niba tuyobeye rimwe. Noneho icya kabiri kiravuga ngo umuntu agomba gusoma ibice bya Bibiliya byinshi ku munsi. We should always try to read many chapters of the Bible each day. Yego oya? Nasubiza? Umuntu agomba gusoma chapitre nyinshi za Bibiliya buri munsi. Kugerageza gusoma byibuze chapitre nyinshi. Ndakeka byaterwa neza uri kwita nyinshi wenda. Igisubizo turareba hagati ya yego nawe ya King. Njyewe byombi ndabyemera, yego nawe. Iyo usoma byinshi ukaza gusiga numva neza ibyo urimo urasoma kubera byabaye byinshi, ariko biterwa na gahunda ufite. No kuba ufite umwanya uhagije munini uri gusoma Bibiliya witonze, nubwo wasomye byinshi byose ukabasha kubyumva. Rero biterwa, njyewe nibaza ko biterwa na gahunda umuntu afite. Biterwa n'ingano ya byinshi.
icyo wita byinshi ari iki? yego ariko tutagiye kure tutaruhanyije barimo batubaza ko hari icyo twita en principe ni ihame ko buri muntu wese agomba kugerageza gusoma chapitre nyinshi za Bibiliya buri munsi. Try as many as possible. Oya. ya principe ubwo tugendeho ni wowe ushobora gusoma nyinshi ushobora gusoma nyinshi bitewe n'uko ufite umwanya uri mu gihe cy'amasengesho icyo gihe byaba yego ariko se uri mu gihe ufite ibindi urimo uhugiyemo byaba oya. Okay. Hari undi ufite igitekerezo kuri iki? Hari undi ufite igitekerezo? Twese turemewe na Marite? Nanjye ndemeranya nawe kuko wa mugani nk'uko abivuze ntabwo twajya ahantu ngo tubwiye ngo mwemwe bantu ngo mujye mugerageza gusoma chapitre nyinshi buri munsi ngo nyinshi zishoboka. Ko ntabwo ari mu bwinshi bwa chapitre, ushobora no gusoma verse imwe ku munsi igahindura ubuzima bwawe. Ndagasoma buri munsi nyinshi ntabwo byaba ari ihame. Ubwo twazikomeza. Icya gatatu kiravuga ngo Imana irashaka, hano wanditse ko ikeneye, ariko irashaka kuduhindura buri munsi uko bwije n'uko bukeye ikoresheje ijambo ryayo. God wants to transform us day by day through his word. yego Aruvuga oya? Numva rero ari yego nanjye niko mbyumva. Hano baranditse muri introduction ngo igihe cyo kwihererana n'Imana, igihe cy'umwiherero cyangwa se ubwo ni translation y'ibyo bita devotional time. Igihe cyo kwihererana n'Imana. Bene yanditse ngo yego oya yego. Wewe nawe yasubije nkatwe. Devotional time ni iki cyangwa se igihe cyo kwihererana n'Imana ni iki? Igihe cy'umwiherero numva translation ifashe devotion ikayita umwiherero, hari igihe kugira ngo ni retraite. Ni wo mwanya wa ya gahunda yacu tugirana n'Imana buri munsi. Iyo devotion cyangwa twakomeza devotion igomba kubaho buri munsi kuko bifata umwanya guteza imbere umubano wacu n'Imana. Gukura ntabwo bihita biba ku kanya, ahubwo ni ibintu bikorwa umunsi ku wundi hatewe intambwe ya buri munsi. A devotional time is our daily appointment with God. It should be regular. Hano bavuze buri munsi ariko mu by'ukuri ugomba kubaho buri munsi, ariko bavuze hano ko ari regular. Kuba mu gihe runaka kiri kigaruka. Okay, ni regular every day. Kubera yuko ngo it takes time to develop our relationship with him. Maturity does not come instantly. It is cultivated day by day, one step at a time. Ndimo ndabisoma gusa ntabwo turagera ku bibazo. None baduhereza icyanditswe kiri muri Zaburi ya 5:3 ngo mwami wanjye Mana yanjye tyariza ugutwi ijwi ryanjye ngutakira kuko ari wowe senga. Mu Cyongereza bafite ijambo morning by morning, mu Kinyarwanda tudafite. Morning by morning, oh Lord, you hear my voice. Morning by morning, I lay my request before you and wait in expectations. Umwanditsi wa Zaburi yavuze ngo buri gitondo umwami wumva ijwi ryanjye, buri gitondo nkubwira ibyo nifuza nkabishyira imbere yawe nkategereza. Akamaro rero ko gusetinga umwanya wo guhura n'Imana cyangwa se wo kwihererana n'Imana uko bwije n'uko bukeye ni akahe? Cyangwa se wo kugira umwanya wa devotion wawe n'Imana ni bifite ubuhe mumaro? None ikibazo kirabaza ngo ni ukubera iki ari ngombwa? Why is it important to have a daily devotional time? Ni ukubera iki ari ngombwa kugira umwanya wo kwihererana n'Imana buri munsi? Ibisubizo batanze nagira ngo nsaba umuntu ufite Bibiliya y'Ikinyarwanda, Bibiliya yera, adusomere muri Yosuwa igice cya 2:8. Nta murongo nababwiye tuzafata mu mutwe turangije iki. Undi
dusomere Zaburi ibice 661 umurongo wa mbere. Nka kingi ashobora kuba yifite. Wenda dusomere Matayo ibice 4 umurongo wa 4. Nanjye ndayifite hano hafi, reka nyifungure. Niba hari umuntu wageze kuri Yosuwa igice cya 8 yahadusomera twese. Reka dusome. Haranditse ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarore kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro, kugira ngo ubone uko ukurikiza ibyanditswemo byose. Niho uzahirwa mu nzira zawe, ukabashishwa byose. Nkomere ku 9. Oya, ni umurongo wa 8 gusa niho batubwiye, ko niba wumva nawo wawusoma nta kibazo. Mbese sijye ubigutegetse? Nuko komera ushikame, ntutinye kandi ntukuke umutima, kuko Uwiteka Imana yawe iri kumwe nawe aho uzajya hose. Amen. Ikibazo kirabaza ngo ni ukubera icyo ari ngombwa kugira umwanya wo kwihererana n'Imana buri munsi. None icyanditswe Marita dusomeye mwacyumvishije, wenda yakongera akakidusubiriramo umurongo wa 8 gusa, noneho tukagira icyo tukivugaho. Umurongo wa 8 haranditse ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ntukarorere kubihamisha akanwa kawe, ahubwo ujye ubitekereza ku manywa na nijoro, kugira ngo ubone ko ukurikiza ibyanditswemo byose. Niho uzahirwa mu nzira zawe, ukabashishwa byose. Amen. Amen. Mbese dukurikije iki cyanditswe baratubwira ko ari ngombwa kugira umwanya wo kwihererana n'Imana buri munsi, cyangwa wenda ntibajije mu bundi buryo kugira umwanya wo kwihererana n'Imana buri munsi hari umumaro bidufitiye dukurikije iki cyanditswe? Abantu babitanga igitekerezo. Feel free, nushaka kuvuga uvanaho mute, noneho ubwitangiye kuvuga, abandi twese tuzishyiraho turazimyutinga, noneho wowe warangiza undi gutyo. Ushobora no kuzamura ikiganza ukanda handitse participants, uhita ubona handitse ngo raise your hand, ukazamura ikiganza. Okay, Ben ashaka kuvuga. Urakoze. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana ariyo twakwita version nshya y'Ikinyarwanda, ivuga ngo ujye uhora usoma igitabo cy'amategeko, uyazirikane ku manywa na nijoro, kandi ukurikize ibyanditsemo byose. Nugenza utyo uzagira ishya n'ihirwe. Ku kibazo rero warubajije, ni ngombwa, ni nk'aho ari itegeko ko tubikora amanywa na nijoro, ndetse nta nubwo ari mu gitondo gusa, amanywa na nijoro, kandi tugahabwa n'isezerano cyangwa se promese ko nitubigenza gutya tuzagira ishya n'ihirwe. Abantu bashakira amahirwe ahandi henshi, iyo tuvuze kuyashakira imbere y'Imana bumva bigoye, ariko ari ukugenda urume bajya gushaka abapfumu, byitwa ko biboroheye kuko baba bageze ahakomeye. Mwenge rero nsanga ari ngombwa ko tubigenza gutyo amanywa na nijoro. Murakoze. Barimo kutubaza importance, biradufasha iki nitubigenza gutyo? Sorry ngo nagira ngo ikibazo cyumvikane neza. Yego Ben, komeza. Bidufasha okay, cyambere bidufasha ko ibyo twita amahirwe cyangwa se kumvwa n'Imana, bidufasha ko Imana itwumva mu byo dukeneye. Okay. Hari undi ufite icyo gitekerezo? Undi ufite icyo ashaka kukivugaho nawe yavuga. Nawe ubwo
twafata icyo Kaninde arimo kuvuga. Ubwo dukurikije iki cyanditswe nk'uko Beni agisomye muri Bibiliya ijambo ry'Imana, ndimo ndema Bibiliya ntagatifu hano, iravuga ngo iki gitabo cy'amategeko ntikikave ku munwa wawe, uzajya ukizirikana amanywa nijoro kugira ngo wihatire gukurikiza ibyanditswemo byose, kuko aribwo inzira zawe zizagutunganira bityo ukazahirwa. Noneho Bibiliya ijambo ry'Imana nayo ikavuga ngo ujye uhora usoma igitabo cy'amategeko uyazirikane ku manywa na nijoro kandi ukurikiza ibyanditswemo byose, nugenza utyo uzagira ishya n'ihirwe. Na Bibiliya yera twasomye nayo ikabivuga gutyo, tujye tumedita buri munsi ku munsi, amanywa nako na nijoro, nta nubwo ari umunsi gusa. Rero twavuga yuko imimaro irimo dukurikije ijambo ni uko bizadushoboza gushyira mu bikorwa iby'ijambo ry'Imana rivuga. Nubwo hano banditse ngo ni igitabo cy'amategeko, ni uko iki gihe ni Imana yabibwiraga Yosuwa Mose amaze gupfa. Icyo gihe rero hariho Tora gusa, ibitabo Mose yanditse 5, babyita ibitabo by'amategeko muri rusange, niko babyita, bikubiyemo itangiriro kugeza ku gutegeka kwa 2. Impamvu ni uko Yesu nawe niko yabyirifarinzeho, kuko yavuze ngo ntimuzi ko byanyanditsweho mu gitabo ibyo amategeko n'abahanuzi. Isezerano ryose rya kera Yesu arikombana mu bintu bibiri, amategeko n'abahanuzi. Iyo bavuga igitabo cy'amategeko baba bavuga ibitabo 5 bya Mose kuva mu itangiriro kugeza mu gutegeka kwa 2, noneho nyuma yo gutegeka kwa 2 akurikiraho Yosuwa. Icyo gihe rero mu by'ukuri n'icyo Imana yamubwiraga no kubwira ngo ibiri mu byanditswe byera, ibi byanditswe ufite, ntukarorere kubihamisha akanwa, ujye ubisoma buri munsi kandi ubimedite, ubitekerezeho ku manywa na nijoro. Imubwira ko bizamufasha, icyo bizamufasha kubikora buri munsi ni uko azabasha kubona uko yubahiriza ibikubiyemo cyangwa se ashyira mu bikorwa ibikubiyemo. Icya kabiri byari kuzamufasha nicyo Beni yavuze, ni uko azahirwa mu nzira ze. Icya gatatu akabashishwa ibintu byose, cyangwa se icyo muri ijambo ry'Imana bise kugira ishya n'ihirwe. Ubwo tubonyemo imimaro 3. Iyo ubikoze bigufasha kubahiriza ibirimo. Icya kabiri ariko hari umuntu ufite urundi rurimi rutari Ikinyarwanda, twari twibagiwe umuco nawo turawugira, ufite nk'Icyongereza cyangwa Igifaransa, turebe koko niba ari imimaro 3. Hari umuntu ufite Igifaransa cyangwa Icyongereza? Ugifite yasoma? Hello? Nta muntu ufite Icyongereza cyangwa Igifaransa? Okay, jewe hano mbonye amplified version, reka nyisome mwumve ikivuga. Joshua chapter 1 verse 8, amplified version iravuga ngo this book of the law shall not depart out of your mouth, but you shall meditate on it day and night, that you may observe and do according to all that is written on it. Kugira ngo witegereze kandi ukore ibikubiyemo cyangwa se byanditswemo. Noneho umurongo kujya kuvuga ngo bambe agace ka 2 kuvuga ngo for then you shall make your way prosperous. Inzira zawe zizaba prosperous, ubwo nibiki? Zizaba izihirwe wenda cyangwa se iziterambere.
and then you shall deal wisely. Nanone uzakorana ubwenge, uzaba umunyabwenge. Ikindi, you shall prosper wherever you go. Uzahirwa aho uzajya hose. Iyi ni verisiyo y'icyongereza imwe yitwa amplified version. Murabizi ko hari uburyo yo isobanura context yose. Hanyuma indi verisiyo mfite aha ngaha New Living Translation. New Living Translation iravuga ngo study this book of instruction continually. Iga iki gitabo cy'amategeko mu buryo buri continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper and succeed. Uza prosperinga, succeeding, kandi uzabasha kubikora. Niyo mimaro numva twavugamo dukurikije Yesu igice cya 3 wa 8. Niba hari undi muntu ufite ikintu yakongeraho yazamura ikiganza cyangwa se agashyiraho mikoro akavuga. Sino hagira undi dusomera Zaburi ya 61 umurongo wa mbere. Hagira udusomera Zaburi 61 umurongo wa mbere. Aravuga ngo Zaburi 61 umurongo wa mbere, avuga ngo Mana umva gutaka kwanjye, cyariza ugutwi gusenga kwanjye. Niko havuga. Mana umva gutaka kwanjye, cyariza ugutwi gusenga kwanjye. Okay. So ubwo haratwigisha iki ku bijyanye n'uko yo dufasha umwanya uhoraho wo guhura n'Imana buri munsi. Hano ubwo turigiramo iki? Ko nta kintu muvuga? Hano avuze ngo hear my cry, oh God, listen to my prayer. Twakwanziramo iki aha ngaha? Hano twakwanziramo iki? Umunsi abantu bose ko bacecetse cyane ra. Ntabwo mbizi. Gusa ikigaragara aha ngaha, aha nuko arimo arabwira Imana ngo yumve gutaka kwayo. Nimba yarabwiye Imana ngo yumve gutaka kwe, hazamo supplication nanone. Kandi nimba yarabwiraga Imana ngo imwumve yumvise Ikibazo nagize arimo nandika muri komenti, wenda turatsinze abanza asobanurira na Beni nibo nabonye bakomeza kubikorera. Ese ziriya kote mwakoresheje mu isezerano rya kera zihuye n'izisezerano rishya? Tukibaza tuti se ko hariho usanga rimwe na rimwe dusabwa ko isezerano rya kera isa naho ryasohoye muri Kristo, ayo mategeko turacyayakoresha? Wenda mwambabarira usa naho ndeviye, ariko wenda wabisobanura mu minota nk'itanu kugira ngo mbashe guhuza iyo mirongo yo mu isezerano rya kera yo gusenga n'iy'uyu munsi, gusenga uyu munsi. Merci.
sinzi niba hari umuntu ushaka kugira icyo abwira Ernest mbere. Hari abantu numvishije ko bavuyeho barimo barambaza ngo se birimo birakora, ba Tofile barimo kumbaza mu gikari, nari namubwiye ko irimo ikora, sinzi ngo birimo biranga kujoyininga. Ujoyininga azajya akora join, aho kugira ngo akirike kuri link hanyuma ashyiremo iriya namba meeting ID, nibwo abasha kuhagera vuba. So ajye akora kuri phone kuri Zoom ahanditse hanyuma yinjizemo meeting ID number. Okay. Reka nsobanure neza. Yewe ndimo ndibaza ese ko hariho kote zimwe mwagiye muvuga zo mu gutegeka kwa kabiri iki, ese hari ibyanditswe bimwe tugomba kumva ko bigomba gukora uyu munsi, tugomba kubitenaho konte n'ibyo twumva ko bisa naho bitakitureba nk'abakristo bagendera kuri Kristo uyu munsi ku buntu. Ejo turatsinze yavuze ijambo ryiza cyane, aravuga ngo nta Imana yifuje amategeko, kuko usibye ko n'ijambo ry'Imana ribivuga, amategeko yagize intege nke, kubera intege nke z'amategeko zitabasha gusohoza umugambi w'Imana. Imana yifuza ko, hari naho yigeze kubibwira umuhanuzi sinibuka ngo mu gihe cy'imperuka Imana izandika amategeko ku mitima yacu. Ariko tukibaza nageze muri confusion, hari ibyo tugomba kwitwaza n'ibyo tutakwitwaza uyu munsi. Ernest, urakoze kubaza icyo kibazo, ariko nari natangiye nicyo nari nahereyeho, cyangwa se n'ejo twarabivuze. Reka usome muri Luka ibice 24 ku murongo wa 27, niba ufite Bibiliya, ndatekereza ko uyifite. Hera kuri Luka 24, sibyo? Usome mu mirongo wa 27 no 44, niba ufite Bibiliya. Wayibonye? Cyangwa undi muntu wese uhafite yadusomera, ariko ndashaka ko Ernest yumva, kuko nasaga n'uvuyeho wongera tubwire ni ikihe gice. Luka 24. Luka 24 umurongo wa kangahe? Soma 27. Usome umurongo wa 24, ntabwo ushatse urumva ni byinshi, ariko soma 26 27, ndakubwira n'ubundi usoma. Luka ibice 24 umurongo wa 26 haranditse ngo, none se Kristo ntiyari akwiriye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe? Atangirira kuri Mose no mu bahanuzi, abasobanura mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we. Arekera aho ngaho. Atangirira Yesu Kristo agiye gusobanurira abantu, yahereye kuri Mose, niko handitse. Atangirira kuri Mose, niho nababwiye ngo Mose uko amateka tubwira n'Abisiraheli, ndetse nk'uko bigaragara igihe yari iherereye ku musozi wa Sinayi iminsi 40 n'amajoro 40, yazanye ibyo yabwiwe n'Imana imwisipiye ko yandika. Ibyo bintu rero babyita ibitabo bya Mose, abandi bakabyita ibitabo by'amategeko. So Yesu agiye kwisobanura yahereye kuri Mose, ajya kubahanuzi. Navuye murambabarira. Ako ndagarutse. Navuye hose nagukurikiye pe. Nimo mvuga yuko Yesu yahereye kuri Mose kubahanuzi, abasobanurira ibyanditswe byose kuri Yesu, kuri we. Soma 44 King. Mirongo 44 haravuga ngo, maze arababwira ati, aya ni amagambo nababwiraga nkiri kumwe namwe,
yuko ibyanditswe kuri njye byose mu mategeko ya Mose no mu byanditse no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora. Amen. So urumva ukuntu Yesu afata isezerano rya kera akagabanya, avuga amategeko ya Mose Tora, akavuga ibyahanuwe, akavuga na Zaburi. Zaburi ntabwo ari ukuvuga kiriya gitabo gusa, ni ibitabo by'ibisigo. Zaburi ni imigani, ni mwene Siraki, no harya mwene Siraki mu gitabo Ecclesiastes, umubwiriza utari mwene Siraki, ari umubwiriza na mwene Siraki, ariko ntabwo tumugera muri Bibiliya yera. Pardon. Umwe ni Ecclesiastes, undi akaba Ecclesiasticus, something like that. Ariko nayo mvuga yuko tukwiriye kubanza kumva icyo twita isezerano rya kera n'icyo twita isezerano rishyashya. Twebwe ntabwo turi mu isezerano rya kera, kuko isezerano rya kera ntabwo ritureba. Isezerano rya kera ni isezerano Imana yagiranye n'Abisiraheli binyujije kuri sekuruza wabo ariwe Aburahamu muri Genesis. Ubwo Imana yamuhamagaraga akamubwira ngo uva iwanyu muri Uri y'Abakaludaya uze mu gihugu nzakwereka, nzakugira ubwoko bukomeye, nzaguha urubyaro rwawe nirwo amahanga yose azahererwamo umugisha. Imana imuvanayo imujyana i Kanani, abyara umwana w'isezerano wagomba gukomokaho n'uwo nguwo ariwe Isaka, abyara Yakobo. Yakobo abyara imiryango 12 y'Abisiraheli. Hashize imyaka igera muri 400, isezerano Imana yagiranye na Aburahamu sekuruza ryahamijwe n'Abisiraheli na Mose. Ubwo Mose yabazaniraga amategeko ahawe n'Imana, arayibasomera bose, barangije baravuga bati ibyo bintu byose nk'uko uvuze tuzabigira gute, tuzabikurikiza. Afata amaraso ayaminjiraho. Ayo ni amaraso yahamije isezerano rya kera, yari amaraso y'ibitambo. Iryo sezerano rero byari hagati y'Imana n'Abisiraheli. Kuri twebwe twari abanyamahanga, nta sezerano twari dufitanye n'Imana. Iby'Imana yadiringagana n'ubwoko bwayo bwari Abisiraheli. Twebwe abanyarwanda, niba hari n'abandi bafite nationalite zindi bari aha ngaha, n'abandi bose batari Abisiraheli, nta kintu bapfanaga n'iryo sezerano. Bibiliya iravuga ngo mwebwe ntimwari ubwoko, mwari mu isi mudafite Imana, mwari abanyamahanga kuri commonwealth. Urumva, mwari abanyamahanga ku butunzi cyangwa se ku by'Imana. Twari mu isi tudafite Imana. Iryo ni ryo sezerano rero twita isezerano rya kera. Isezerano rya kera turibona mu byanditswe byera, iry'Imana yagiranye na Aburahamu. Iryo sezerano rero ntabwo ryaje kugeza abantu ku gakiza. Imana itangira kugenda itanga amasezerano yuko izagirana isezerano rishyashya n'ubwoko bwayo. Iryo sezerano rishyashya rigaragara guhera mu itangiriro style. Sinzi Ernest niba anyumva. Iryo sezerano rishyashya rihera n'ubundi kera avuga ngo dore isezerano nzagirana n'ubwoko bwanjye nyuma y'icyo gihe. Abisiraheli bazakizwa, abanyamahanga biswe ko atari ubwoko bwanjye, aho bituye ko atari ubwoko bwanjye bazitwa ubwoko bwanjye. Urumva, iryo sezerano nzagirana n'abantu, noneho amategeko sinzayabaha mu nyandiko, ahubwo nzayandika mu mitima yabo, nzabavana mu mutima ukomeye nk'ibuye bashyire mu mutima woroshye. Iryo sezerano abanditsi bagenda barivuga. Iryo sezerano rero rishyashya, umunsi Yesu buri buke abambwe, yicaranye n'abigishwa be barimo gusangira, abyo abakatolika bita Kane Mutagatifu. Afata umutsima arawumanyura, arabahereza, arababwira ngo uyu ni umubiri wanjye ugiye gutangirwa mwebwe. Afata n'inkongoro yuzuye divayi arayibaha, arababwira ngo ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya. Aravuga ngo iryo sezerano rishya rizahoraho iteka ryose, agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo muvuge imbabazi z'ibyaha. Iryo sezerano rishyashya ryari ritarabaho, kubera ko testament cyangwa se testament kugira ngo igire ibe valid nuko nyiri kuyitanga agomba kuba yapfuye. Irage ntirishobora kugira umumaro, icyo bita testament cyerekana nyiri kuritanga yapfuye. Iyo atarapfa ntabwo rero rifite umumaro. Niyo mpamvu isezerano rishyashya ritashoboraga kubaho mbere y'uko Yesu apfa, ariko aje gusoza isezerano rya kera
kurangiza ibijyanye n'ubutambyi bw'abarewi n'iby'ubwoko bw'abisiraheli, kuremera ubwoko Imana bushyashya, aribwo bwoko bubonerwa mu isezerano rishyashya mu maraso ya Yesu Kristo. Muri iryo sezerano ntiyabamo umuyuda, ntiyabamo n'umugireki. Iryo sezerano rero ryakomejwe koko n'amaraso ya Kristo, ariko bitandukanye no gufata Bibiliya ukabona ngo bahereye mu itangiriro bageze kuri Malaki baravuga ngo ibi ni isezerano rya kera, noneho bahereye kuri Matayo kugeza mu Byahishuwe byitwa isezerano rishya. Iyo tuvuga isezerano rya kera ntabwo tuba tuvuga ibitabo byo muri Bibiliya, tuba turimo turavuga isezerano Imana yagiranye na Aburahamu ko izakorera ubwoko bwayo. Twavuga isezerano rishyashya, tukavuga isezerano ryakomejwe n'amaraso ya Kristo, aho muri Kristo Yesu Imana igiye kwirongera ubwoko bwayo, ubwoko bw'abami n'abatambyi bamamaza ishimwe ry'Imana hano mu isi. Iryo ni isezerano rero rihoraho iteka ryose, ryasimbuye isezerano rya mbere. Ntabwo rero turimo turavuga ngo isezerano rya kera ngo nusoma muri Yosuwa ngo wumve yuko dusomye mu isezerano rya kera. Oya, kubera ko isezerano ryo kuza kwa Yesu Kristo Imana yaritanze mu itangiriro ibice 3 umurongo wa 15. Eva amaze gukora icyaha aramubwira ngo cya mbere wowe umugore we uzagira urubyaro, kandi uzaba ari urubyaro rwawe rw'umugore, ntabwo yabibwiye umugabo. Urwo rubyaro ruzakandagira inzoka ruyijanjagura. Inzoka batubwira muri Bibiliya ko iyi nzoka yari Satani, Byahishuwe niko batubwira. So umuntu yahise abona ibyiringiro ko nubwo aguye akaba agiye mu butware bwa Satani, ariko Imana imusezeranyije ko izatanga urubyaro, kandi uzaba ari urubyaro rw'umugore, kandi urwo rubyaro rw'umugore ruzanesha Satani, noneho rukamwambura ubwami n'ubutware k'umuntu. Guhera icyo gihe abantu batangira kwizera ko hazabaho umukiza Imana yari yarasezeranyije. Uhereye mu itangiriro ibice 3 umurongo wa 15, abahanuzi bagenda baza bamuhanura. Yakobo agiye gupfa aravuga ngo ndamureba ariko si ubu, ndamubona ariko sigize gute, ati intebe ubutware buzaba ku bitugu byiwe n'ibindi. Bose bagendaga bavuga Yesu Kristo ko agomba kuzaza, kandi bari bamwizeye. Ariko Bibiliya avuga ngo bose bapfuye batarabona ibyasezeranijwe, bari batarabona uwo mucunguzi. Noneho ngo Aburahamu we yifuje kumureba, ngo yifuje kubona umunsi we, ngo ariko umunsi yawubonye, niko Yesu yavuze ngo yaranezerewe cyane. So isezerano rishyashya rero rihera kera, rihera mu itangiriro rikagenda rikagera mu Byahishuwe. Ntabwo rero dusoma ibi bitabo bitinzeho kubera yuko nashaka gukuraho iyo confusion. Kuko iyo tuvuga ngo isezerano rya kera ntiritureba, ntabwo tuvuga ko ibitabo byanditswe mu itangiriro kugera kuri Malaki bitatureba, kuko ibi byose bifite isezerano rishyashya. Pawulo n'abigishwa n'izindi ntumwa zose babwirizaga Yesu, ntabwo bari bafite bitwita isezerano rishya. Babwirizaga Yesu bakoresheje ibyo turimo twita isezerano rya kera, kubera ko mu by'ukuri isezerano rishyashya riri ahubwo cyane cyane muri ibi byanditswe na Mose, nk'uko Yesu yabihamije, biri muri za Zaburi, biri mu byanditswe n'abahanuzi. Rero iyo dusomye Yesu 1:8 rwose turi mu isezerano rishyashya. Ahubwo tugomba kuyisoma noneho dufite imyumvire y'isezerano rishyashya. Ntabwo irimo itubwira ngo hano bavuze ngo ibyanditswe muri iki gitabo cy'amategeko, ariko ntabwo ari kuvuga ngo tugiye gusoma amategeko y'Imana tuyashushanye ku nzu tuyiyandika nk'uko abafarisayo babigenzaga. Oya, ahubwo abivuga ngo ibyanditswe byera ibiri muri iki gitabo cy'amategeko. Ubu noneho cyabaye evori, hiyongereyeho Yosuwa, hiyongereyeho abacamanza, hiyongereyeho Samweli, kugenda kugeza mu byahishuriwe Yohana. So ibiri mu byanditswe byera ntitukarorere kubihamisha akanwa kacu, tubimedite, tubisome uko bwije nuko bukeye. Nshobora kuba narondogoye, ariko nicyo ngicyo numvaga, kandi numvaga ari ingenzi. Twikomeje tutabyumva gutyo tukaba turimo turavuga ubusa. Sorry Ben, ntabwo nabonye ko Jean Claude arimo kugira. So numva rero niba hari abandi bantu bafite icyo basubiza Ernest kuri icyo ngicyo, cyangwa Ernest urumva unyuzwe cyangwa simbizi. Hari ikibazo, hari ikintu kindi? Ernest urahari? Okay. Yves wasoma na comment ya Karine yari yanditse. Okay. Okay, yanditse ngo ntabwo Old Testament yabaye replaced by New Testament. In fact, New Testament
ntabwo itangirana na Mathieu, itangirana with the death of Jesus, not his birth. Ndumva iyi yaba debate y'undi munsi, Old Testament and New Testament. Merci. Karine ndumva ari mu murongo w'ibyo twavugaga, ariko rero ntabwo nemera ko twagira debate y'undi munsi kubera ko urabona dusomye Yosuwa, dusomye Zaburi. Habaye hari umuntu wumva yuko ibyo bintu tutakabaye turimo turabisoma, tugakomeza kubirundanya, byaba bidafite umumaro. Niyo mpamvu rero ari ngombwa yuko tubyumva, ariko ndumva ngewe of course nubwo n'injyana nabivuze, ariko ndumva bisobanutse. Abandi ahubwo batubwira niba ibyo bintu wenda hari ikibazo bibifiteho cyangwa se niba koko ari uko babyumva tugakomeza. Merci beaucoup. Kuri njye ndumva twakomeza aho twari turi. Merci. Ndumva nta muntu rero tuniga mu ijambo bimaranga ko byanga serima byanga bibasamuni. Kadukomeze n'ikindi cyanditswe, twari tumaze gusoma muri Zaburi ya 61 umurongo wa mbere. Tumaze kuvuga ngo Mana uwumvishije gusenga kwanjye. Kingo akongera kadusomera ko byatuvanze. Zaburi 61 umurongo wa mbere handitse ngo Mana umva gutaka kwanjye, cyariza ugutwi gusenga kwanjye. Nuko avuga. Okay, so none rero tubaza ngo guhura n'Imana cyangwa se kugira umwanya wo kwirerana n'Imana buri munsi bitumarira iki dukurikije uyu murongo? Bitumarira iki? Abantu ko bifasha cyane uyu munsi byagenze gute? Bituma Imana itwumva, niko nabibona ngewe, nicyo numva mwahangaha. Kuko udatatse ntago Imana cyangwa se udasenze, hear my cry oh God, listen to my prayer. Iyo ufashe umwanya wo kwirana n'Imana ugasenga, Imana irakumva. Nicyo numva tubonye mwahangaha. Hanyuma ikindi kibazo Matayo 4:4, King yakomeza akadusomera Matayo ibice 4 umurongo wa 4 kugira ngo turangize page ya mbere. Matayo ibice 4 umurongo wa 4. Aramusubiza ati handitswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose ava mu kanwa k'Imana. Hano batubajije udukurikije iyi mirongo twasomye, ni kubera iki ari ngombwa kugira umwanya wo kwihererana n'Imana buri munsi? Bene data dukontributinge rwose twihute, sino turaceceka dufata umwanya munini. Mu magambo makeya nkurikije no 30, aha mbere twabonye ko inyungu ya mbere ari uguhirwa mu byo dukora byose. Aha kabiri tubona ko ari uko Imana itwumva. Hanyuma ahanyuma tubonye ko ari ibiryo byacu bya buri munsi. Ndumva amagambo make ari icyo nakongeraho. Asante sana. Hano dufite ikindi yarenzaho? Awe? Kuri njye ndimo ndi kumwe n'itsinda, numva kugira ngo dukomeze ubusabane.
dufasha gukomeza ubusabane n'Imana. Bene arakoze. Hari undi ndumva iyo 30 yose yatwemeza ko ari ngombwa kugira umwanya wo kubonana n'Imana. Twese turabyemeranya ko ari ngombwa kugira umwanya buri munsi byibuze wo gusabana n'Imana. Reka dukomeze n'ibyo twarimo dusharinga. Noneho hano banditse ngo mu magambo yawe, would you say that a daily appointment with God is a necessity or just a good idea if you have time? Why? Ese mu magambo yawe wumva kugira uyu mwanya wihariye wo guhura n'Imana cyangwa se wo kwihererana n'Imana buri munsi ari ikintu cyangombwa cyane, kiri necessity, cyangwa ni igitekerezo cyiza wakora mu gihe wabonye umwanya? Kubera iki? Hagira abantu badusharinga nka 3 cyangwa 2, then dukomeze. Mama Batia, urabyumva gute? Ntangire mfomboze. Ndabona abantu badashaka gusharinga kuri iki, cyangwa wenda nta. Jean Claude ndi mu kazi ntabwo mvuga. Okay, nta kibazo. Okay, Karine. Yesu ashimwe. Amen. Njye ndumva ni ngombwa cyane kugirana umwanya n'Imana. Bonangije? Uri kunyumva? Yego, turimo turakumva. Nanjye kuvuga ngo ngewe ndahamya cyane yuko ari ngombwa cyane kugirana ubusabane n'Imana, kuko buri munsi kwegerana n'Imana, kuko bituma tugirana ubusabane n'Imana umunsi ku munsi, kuko ari byo tumaze mu minsi turi kwiga. Gusenga buri munsi ni ngombwa, ni ingenzi. Urakoze cyane Emily. Hari undi ushaka gusharinga? Okay. Jocelyn. Wari umvugije, nakurikiranaga ndi muri douche, sorry. Ariko naravuyeyo narangiye. Icyo warubajije avuga ko ari byiza, donc uwuhe mumaro utuma twiherana n'Imana cyangwa se turi imbere y'Imana buri munsi. Numva ari byiza, byakwiriye gukorwa buri munsi, kuko bituma tugirana ubusabane n'Imana. Kandi ubwo busabane nari mfitanye nabwo ejo, kuko twabanye n'uyu munsi nkongera hari ikindi kiyongeraho. Uvuga ngo uko nkomeza kuba imbere y'Imana nuko nkomeza gutinda imbere yayo, ni kumwe tujya tuvuga nyine ngo tuva mu bwiza tujya mu wundi. Hari level uba uriho ukongera ukiyongeraho iyindi. Rero nkumva ko gusabana n'Imana ubundi bitugirira umumaro muri twebwe wo gukura, tugasobanukirwa ijambo ry'Imana, tukamenya, tugahishurirwa umugambi wayo, tukemera ubushake bwayo. Ariko ibyo byose ntabwo bishobora kugera tutafashe umwanya ngo twihererane n'Imana buri munsi. Murakoze. Amen. Murakoze cyane Mama Batia. Hano baravuze rero kadukomeze ngo ni hehe kandi ni ryari wategura umwanya wawe wihariye buri munsi wo kujya wihererana n'Imana, gusenga cyangwa gusoma ijambo ry'Imana. Nsoma mu Kinyarwanda nkumva ni biza neza cyane nk'uko bivugitse mu Cyongereza, kandi hano hose ndimo mbona aha ngaha kuri gurupu bashobora kubyumva. Ndabona bose ari abantu
mu nzego zo hejuru. Tofile nawe ndabona yagarutse. Avuga ngo akenshi for most of us the best time is in the morning. This lets us start the day off with God. Ngo abenshi muri twe, uwo n'umwanditsi niko yavuze, ngo igihe cyiza cyo kwihererana n'Imana ni igihe cya mu gitondo, cyangwa se wa mwanya wo kugenda wo kwihererana n'Imana. Ngo ibi ngibi bituma dutangira umunsi turi kumwe, tutangiranye mu mwiherero wacu n'Imana. Ngo abantu bameze nka Dawidi, abantu nka Dawidi na Kristo ubwe basetingaga umwanya ku ruhande wihariye mu gitondo wo gusabana n'Imana. Muri ibice 5:3, sinzi umuntu ngiye kumyutinga. Zaburi ibice 5:3, sinzi niba kingi yahadusomera naho tugiye gusoza. Just turangiza page. King Zaburi ibice 5:3. Nanjye ndebe ko mabona. Zaburi ibice 2:3. Aranditse ngo bati rega tucagagure ibyo batubohesheje, tujugunye kure ingoyi batubohesheje. Nuko avuga. Cyangwa ni ibice 5 ahubwo. Zaburi ibice 5:3 niko navuze. Nari nsubira mu bice 2 ntiwa. Zaburi ibice 5:3 haravuga ngo mwami wanjye mana yanjye cyarizo ijwi ryanjye utakira kuko ari wowe nsenga. Kane ubwo mu Kinyarwanda ni 3 ariko mu Cyongereza ni mu Kinyarwanda ni 4 ubwo ngo hariho utarigeze nta kibazo. Umurongo wa 4 uravuga ngo Uwiteka mu gitondo uzajya wumva ijwi ryanjye, mu gitondo nzajya ntekereza gusenga kwanjye kuri wowe, mbe maso ntegereje. Reka nsubiremo ko hari ahantu nsomye nabi. Uwiteka mu gitondo uzajya wumva ijwi ryanjye, mu gitondo nzajya nerekeza gusenga kwanjye kuri wowe, mbe maso ntegereje. Amen. Dawidi, amen. Urabona ko ni Zaburi ya Dawidi. Ibi bintu arimo avuga ni commitment, ntabwo ari cyangwa se ntabwo ari icyifuzo. Avuga ngo Uwiteka mu gitondo uzajya wumva ijwi ryanjye, ngo mu gitondo nzajya nerekeza gusenga kwanjye kuri wowe, mbe maso ntegereje. Mbese baduhaye icyitegererezo kuri Dawidi ko muri gitondo yabaga afite umwanya wo kwihererana n'Imana nk'uko tubibona muri iyi Zaburi ya Dawidi, Zaburi ya 5. Noneho bakatubwira ngo na Yesu nawe uyu mwanya wo kwihererana n'Imana yawugiraga mu gitondo. Wadusomera Mariko igice cya 1:35. Mariko igice cya 1:35. Ariko igice cya 1 umurongo wa 5 aravuga ngo 35. Aravuga ngo nuko mu museke arabyuka arasohoka ajya mu butayu asengerayo. Okay, wenda iyi ni event y'umunsi umwe, ntabwo batubwira yuko hari icyo buri munsi yakoraga. Okay, ibyo batubwiraga hano ni nka suggestions batubwiraga ko igihe cyiza cyo guhura gusetting devotion time n'Imana ari mu gitondo,
bakatubwira yuko abantu nka Dawidi na Yesu bakundaga kubikora mu gitondo. Hari verse nyinshi nagiye kureba ariko nsanga biradufata umwanya. Agaragara ko Yesu yazindukaga mu gitondo kare akajya gusenga. Ni Zaburi ya 5 umurongo wa 4. Yego twa Zaburi ya 5 umurongo wa 4. Iyo ngiyo twayisoma. Wakubaza aho nabaza. Yego baza. Ese ibyo wabajije bwa mbere wanyuzwe ko twakubajije ntudusubize? Twakomeza. Ernest ashaka kuba adafite internet yirimo kwihuta. Twarimo tuvuga yuko Yesu na Dawidi bakundaga gusettinga uyu mwanya wa devotion n'Imana mu gitondo. None hano bari banditse ngo obviously ngo this implies that we will have to get up earlier than usual but it will be worth the effort. Amasengesho mu gitondo ya saa 9 ya kumanywa birutanira hehe? Ndumva byaba byiza tubimenye niba mu nyumva. Reka turangize iki ngiki turajya kugisoza twabigeze. Twe bisubizo biributsa ko dusubiza tudakoresheje ibyanditswe byera. Ntago biri preferred, ntago ari byiza cyane. Ariko ntago tuvuze ko kitari ikibazo cyumvikana, ahubwo nuko hano nyine muri biturimo dusoma turi bubisome. N'ubundi umwanditsi yaravuze ngo ni byiza ko buri muntu wese agira umwanya uhagije wo umwanya runaka wo kwihererana n'Imana, devotion time hamwe n'Imana. Avuga ko abantu benshi bikunda kubabera ibihe byiza iyo babikoze ari mu gitondo. Avuga ko abantu nka Dawidi na Yesu nabo bakundaga gushyira uyu mwanya mu gitondo. Bakavuga ati ibi bintu rero bisaba kongeramo imbaraga no kubyuka hakiri kare. Rero hari n'abandi niko handitse ngo some like to set aside time in the evening. Abamwe nyine bakundaga nanone kubikora ku mugoroba, cyangwa se abantu bamwe bakunda kubikora ku mugoroba nk'uko abandi babikora mu gitondo, ngo all at another time during the day when they know they can keep their appointments with God. Cyangwa se ikindi gihe cyose runaka wabona kikorohera cyangwa se uzi yuko uzubahiriza iyo appointment. Baduhaye urugero rwa Zaburi ya 63 umurongo wa 6. Ndebe ko nyibona vuba mbere ya kingi. 6 umurongo wa 6 avuga ngo umutima wanjye uzahazwa nk'uriye umusokoro n'umubyibuho, akanwa kanjye kazagushimisha iminwa, kuko nzakwibukira ku buriri bwanjye nkagutekereza mu bicuku by'ijoro. Okay, evening sinzi nabyo bisuku by'ijoro hano. Whatever time you choose, look for a peaceful place where you can spend this time without interruption. Uyu mwanya wa devotion n'Imana buri munsi ni byiza ko mu gihe isaha yose waba uhisemo ikoroheye waba uri ahantu hatakudistabinga, hatagufite ibintu bikuderanje. Rimwe na rimwe arabashaka gushaka privacy ahantu iherereye, cyangwa se bikaba ngombwa kubyuka mbere y'abandi, cyangwa se ukakinga icyumba umuryango w'icyumba cyawe, cyangwa se ugasohoka hanze. Baravuga rero ni commitment umuntu ashobora gufata bitewe n'ibitekerezo abantu babifiteho bitandukanye. Ushobora gufata umwanya wawe ugashyiraho iyi commitment, ukazagerageza kuyubahiriza, kuko iyi mfashanyigisho iteye iradufasha natwe, of course nkatwe ku giti cyacu, ndetse n'abo tuzabwiriza biradufasha kuba twayifashisha kugira ngo tubakorere discipleship cyangwa se tubakurikirane, kuko harimo inyigisho nyine zafasha umuntu wese. Ku bibazo nabajije nagize ikibazo cya connection. Ntago wumvishije se Ernest ibyo twagusubije kuri cya kindi kijyanye n'isezerano rya kera? I suggest ko mu gihe yaba atabyumvishije, kubera ko biri recorded, iki kiganiro kiri recorded, yaza kujya kuri YouTube, ndamuhereza link none aze kumva ibisubizo twamuhaye. Hari umuntu ufite ikintu yasharinga kuri ibi ngibi turangije, cyangwa ufiteho ikibazo cyangwa igitekerezo? Nesta ndetse ngo isezerano rya kera. Icyo nakongeraho, Ernest yarabajije ngo ese ko basuggestinga amasaha ya saa 9, ubundi ibyiza, impamvu abantu benshi bakunda kuvuga mu gitondo nuko
ubundi uretse n'abakristo gusa n'abandi bantu iyo bari abantu bavuga ibintu bya meditation n'iki, impamvu baprefera amasaha mu gitondo nuko umuntu aba ataragira ibintu byinshi mu mutwe. Ubu utaratangira gutekereza ibintu byinshi, ni igihe uba ubyutse umutwe ukiri fresh. Ni ukuvuga ngo ni igihe ushobora, nkatwe abakristo, ni igihe ushobora kwicara ukagirana ibisobanuro n'Imana, nta bindi bintu birakujya mu mutwe byinshi, nta bindi bintu biraguhangayikisha umutima n'iki. Igihe ubyutse ufite fresh, ku buryo uri fresh mu mutwe, ku buryo uramutse ubonye akanya ko gusenga, umwanya wihererana n'Imana, ushobora kugirana ubusabane n'Imana kuruta igihe uvuye mu kazi. Niba uvuye mu kazi wenda urinyabije ugiye mu kazi saa sita, hari akazi, ibintu wiriwemo, ibyo wakoze, ibyo wavuganye n'iki, hari ibintu byinshi byagucanze. Uburyo watuza imbere y'Imana ntabwo ari kimwe nk'uko watuza ukibyuka mu gitondo nta bintu byinshi biragucanga. Rero niyo kuvuga ngo saa 9, n'iyo waba ubyuka saa 11 cyangwa saa 1, icyangombwa ni uko icyiza kirimo aho ngaho ni uko uba ugifite mu mutwe hari fresh, nta bintu byinshi birakujya mu mutwe, biragucanga. Niyo mpamvu abantu benshi basuggestinga mu gitondo. Nicyo kintu nakongeraho, kandi mu by'ukuri ibyo nanabivuga par experience, nabyo abantu benshi nabagira inama y'uko mu gitondo aribwo wasenga ukirana n'Imana ubishoboye. Urakoze. Murakoze. Nanjye nunze mu rya King, nuko niba tuzirikana uko tujya dusenga mu isengesho rya Data twese, bivuga ngo que ta volonté soit faite. Mu gitondo itangiranye umunsi wawe no kwiragiza Imana, nibwo uragiza gahunda zawe Uwiteka, nibwo wikoreza Uwiteka inzira zawe, nibwo usaba Imana ko iyoboye n'izibenge byawe. Rero bituma icyo Uwiteka yaguteguriye aribwo uclaiminga cyangwa se usaba kuba mu bushake bw'Imana, kuko nibwo ubutangiye uwo munsi wawe. Kuri nge mu gitondo nicyo gihe cyo gusenga, nicyo gihe cyo kwiragiza Imana, ku buryo Imana igutegurira inzira zawe, itegura igufasha muri decision uza gufata, igufasha mu byo ugenda ukora byose, mu byo uza kuvugana kuyeraho, mu nama, mu bintu ugiye gukora, ukayoborwa n'Imana. Hanyuma ku mugoroba nabyo pe wasenga, ariko akenshi isengesho rya nimugoroba riba rigizwe n'amashimwe cyane, ushima Imana ku byo waciyeho, wihana, wiyeza bitagutunganiye cyangwa se ku ntambwe utagenzemo neza. Ariko ideal dukwiye gusenga mu gitondo, ni ugusenga igihe cyose, ariko mu gitondo birakwiye ko umukristo adakwiye kubyuka ngo ave mu nzu atangire akazi atarahumiriza ngo asenge, ataraca bugufi ngo asenge, atarapfukama ngo asenge. Muri iki gihe tugenda tworoherwa, nibwo dutangira kwibagirwa icyo Uwiteka ajya dutabaramo. Hari igihe pe gusenga bitari bikomeye, hari igihe gusenga byari ubuzima. None ubu ngubu iyo turimo koroherwa, akazi kaba kenshi twahawe n'Uwiteka, dutangira kwibagirwa ko ka kazi twahawe n'Uwiteka nitutagenda neza dushobora gucishwa bugufi, tukongera kwibuka Uwiteka uko tugeze kure. Rero gusenga ni mu gitondo. Ernest we wabazaga mu gitondo agahera kuri saa 9 mu Giswahili naho bahabara ko ari mu rukerera, ari mu gitondo. No mu Cyongereza ni AM, so ni mu gitondo. Kuri nge rero ntago bivuga ngo usenga mu gitondo reke gusenga saa 6, reke gusenga nimugoroba, cyangwa se wasenze mu gitondo usimbuka ifunguro ugiye gusengera, cyangwa se wasenze mu gitondo utangira urugendo rwawe nugera muri biro. Ngira example nziza inshimisha, ngira abayobozi batandukanye, ariko mu bayobozi nagiye ngira benshi muri bo, akenshi ntungurwa no kumusanga muri biro asenga, akinjira muri biro gutya akabanza agafungura documents, atarafungura document agaceceka akikonsantra. Niyo muri kumwe hari ugaceceka gasenga atakureba, iminota mike yarangiza ukabona murakomezanya. Harabona agiye mbibaza akambwa ati iyo wavuye mu rugo ugasenga, iyo ugeze imbere y'iyi biro ugiye gufungura ino sinyateri, ugiye gutangira gufata imyanzuro mu byo ugiye gufata hano, Uwiteka atakuyoboye ushobora gufata imyanzuro yawe bwite kandi idashobora kugira uko uyigenza uyigarura.
ugasanga ari we uyirengera ukazashaka kubeshyera Imana ngo yaraguteranye. So kuri njye iyo ni imwe muri experience kandi nacyo mbona ijambo ry'Imana ritubwira amahirwe igitondo kiri quoted muri Bible, so it gives me more confidence. Urakoze. Yego urakoze Ben. Ernest, ikibazo cyawe igitekerezo ntabwo ari ikibazo, ni igitekerezo. Naje kugira ibibazo n'abakunzi by'ukuri ndashimira babanjije Ben na King rwose, Imana ibaha umugisha kabisa. Gusa hari aho numvaga comment z'abakristo bamwe rimwe na rimwe bakabihuza na Bibiliya, ariko ubundi ugasanga ntabwo bihuye na Bibiliya, bavuga ngo mu masaha ya 9 abadayimoni baba barimo batanga raporo basubiye ikuzimu, ngo ayo masaha isengesho ririrukanka. Wabihuze n'igihe Daniyeli yasengaga, wabonaga afite birantega mu nzu, kuko n'amasengesho kumana bitewe n'imbaraga badafite. So ukumva ko ayo masaha mu bigaragara, mu bitaboneshwa amaso, ibintu byinshi biba bituje, nta rusaku ruba ruhari, ubwenge bwawe buba butuje, n'ibikurangaza ku ruhande by'urusaku, imodoka ziciyeho, abantu barasakuza, bose baba batuje. Icyo gihe gusenga bishobora gutuma wikonsantre. Ibijyanye n'uko abadayimoni baba basubiyeyo, ibyo simbizi, nta fact bifite. 9 niyo usomye abapasiteri benshi niyo masaha bakunda gusengera, niyo bamwe bagiye basaba n'Imana, basaba umwuka wera kujya dukangura 9 dusenge tugeze mu gitondo. Ni ibintu bituma umwuka w'umuntu ukura kabisa. Muri experience yanjye nanjye byaramfashije ayo masaha. Iyo noneho ukubitiyeho no muri iyi minsi twibereye mu rugo, niyo masaha meza yo gusenga kabisa. Ubunebwe buba butaraza, fresh mutwe, uburyo umwuka ari byongera, ariko mu buryo bugaragara bizana umusaruro. Murakoze. Murakoze Ernest. Ariko ushaka kugira icyo avuga kuri iki? Yego Ben. Ben wazamuye ikiganza, niyo sinzi niba ari Sorry ikiganza. Okay. Sorry. So numva rero kijyanye no gusenga amasaha ya mu gitondo twese turemeranya ko ari meza. Twabonye example muri Bibiliya yuko abantu benshi batandukanye bakundaga gusenga mu gitondo. Ni ibintu biri biblique. Jean Claude yavuze ngo ntabwo yumvise neza ahantu handitse ko Yesu na Dawidi basengaga mu gitondo. Byaba byiza hadusomeye. King yakongera akadusomera Zaburi ya 5, handitse ko ari Zaburi ya Dawidi, hanyuma ari commitment Dawidi yatanze ku murongo wa 3 yayidusomera. Hanyuma ibya Yesu naho baduhaye reference, baduhaye muri Mariko igice cya mbere umurongo wa 35. Nanjye nshatse naguha izindi. Zaburi ibice 5 umurongo wa 4. Zaburi ibice 5 umurongo wa 4 aravuga ngo Uwiteka mu gitondo uzajya wumva ijwi ryanjye, mu gitondo nzajya nerekeza gusenga kwanjye kuri wowe, mbe maso ntegereje. Mariko 1:35. King wadusomera Mariko 1:35. Sorry nari nsomye n'ubundi ariko ntabwo nanabonye ko nakuyeho mikro. Aranditse ngo nuko mu museke arabyuka arasohoka ajya mu butayu asengerayo. Nuko mu museke ubu ni Yesu bavugaga, usomye umurongo ubanza. Arabyuka ajya mu butayu asengerayo.
so rero twabibumva ndumva ikibazo cyumvikanye. Turebe kuri chat niba hari ikindi kibazo afite. Okay, sawa, aranyuzwe. Hari undi muntu ufite icyo yavuga? Niba ntacyo ndumva twakomeza, turasitikinga ku byanditswe byera. Iby'amaraporo y'abadayimoni ntabwo ari ngombwa kuko ntabwo biri biblique, nibyo abantu baba batekereza. Hari n'abavuga ngo amasaha ngo baba baje kurya ibiryo byaraye, babwira abantu ko bagomba kurara bapfundikiye ibiryo no kubimara. Ibyo ni ibintu biri superstitious, abantu bakunda kongeraho ibindi, cyane cyane abantu bazobereye ibintu bijyanye n'imikorere y'amadayimoni, ariko kubera ko bitari biblique si ngombwa, ntabwo ari ngombwa. ni ibitekerezo abantu batanga, ariko nk'izi example ziri pratique njyewe mba numva ari nziza kuba twazikoresha. So bifite ishingiro kubidusaba, ariko hari abo wenda bitashobokera bitewe n'akazi bakora n'amasaha bakoreraho, ariko nk'uko babivuze, kubera ko mu munsi niho dukoresha imbaraga zacu, ni naho tuba dukeneye kugenda dufite package. So iyo ufite mind yawe iri fresh, ukabanza ugashyiramo iby'umumaro byo kugufasha. Martin Luther niwe wakundaga kuvuga ngo iyo afite akazi kenshi ko gukora byamusabaga amasaha menshi yo gusenga. Rero mu gitondo ukabanza ubyuka ufite umutwe uri empty, ukimeze neza. Iyo rero ushashemo ibyanditswe, ugasabanwa n'Imana, ugasoma ijambo ry'Imana, ukajya mu kazi, ugenda ufite icyo gutanga. Naho rero iyo ugenze uri empty, uragenda ahubwo ukabiyuzinga abantu kuko ntacyo kubaho ubashyiriye. Wenda sinabivuga gutyo, nshobora kukabya, ariko ni nk'ibyo ngibyo mwavugaga. Karine aranditse ngo byaba byiza muri examples mutanga bishobotse mukaduha examples zo muri New Testament. Jesus and David are examples of Old Testament. Ikibazo cya Old Testament se na New Testament ko numva kirimo kiragenda kigarukara. So twareba muri New Testament, ngewe ibyo mfite mu mutwe wanjye bya hafi ahangaha, mfite abantu bo bandi barimo basenga, ariko basenze ari mu gicuku. Unfortunately ntabwo batubwira iyo saha yo mu gicuku aho Asira na Paulo barimo basenga mu gicuku. Ntabwo mbizi niba barabanje bakaryama bakaza gukangukaho, cyangwa se niba bari bakoze bakererewe, ariko urabona ko hari mu gicuku, ntabwo hari ku masaha yo ku manywa. Biranumvikana ko ku masaha yo ku manywa bagaba bari mu ivugabutumwa. Sinzi abantu bafite example zindi twatanga. Ubwo New Testament bayise ko ari uguhera mu byakozwe n'intumwa komeza nyuma y'uko Yesu azutse. Nubwo nabwiye ko ngewe uko mbyumva nuko mbibona, isezerano rya kera rishyashya ritangirira mu itangiriro, ndetse itangirira ibice 3:15, kandi hari abantu baribayeho nubwo ibyo babibagaho mu kwizera, kubera ko byari ritarasohora, byaje kuba effective mu maraso ya Yesu Kristo. Ariko uko abantu bizeraga bagahinduka abakiranutsi babejejwe no kwizera, still ni bwo buryo natwe twizera uyu munsi, tukizera Yesu Kristo. Aho bitandukaniye nuko bamwizeraga ataraza, twebwe tukaba tumwizera twizera ibyo yamaze gukora mu gihe bo bizeraga ibyo yari kuzakora. So sinzi rero icyo mwavuga kuri izi example zo muri New Testament, ku buryo niba wenda ibyo bya Dawidi na Yesu Kristo byo mu isezerano rya kera, usinzi uko abandi mubibona.
ive kuri iyo example ya Dawidi na Yesu, ariko Yesu ntabwo ari mu isezerano rya kera. Ubuzima bwe yabaye hari mu mubiri, isezerano rishyashya ryari ritaraza nubwo ari ryo yaraje kuzana, ariko uko ritangirana no kuzuka kwe. Ariko mbere y'uko agenda, ibyo yigishije bari abantu nibyo bagombaga kwigisha abantu amaze kugenda. Niyo mpamvu yababwiye ngo mugende mu mahanga yose mwigisha abantu kwitondera ibyo n'abategetsi. Ni ukuvuga ngo inyigisho yabigisha kiriya akiri mu buzima nibyo bagombaga kwigisha nyuma amaze kuzuka. So ntabwo rero bari bagiye kuzana indi nyigisho nshyashya itari iyo we yabigishije mbere y'uko apfa. Niyo mpamvu yavuze ngo mugende muhindure amahanga yose kuba abigishwa banjye, mubigisha kwitondera muri Matayo 28, mubigisha kwitondera ibyo n'abategetsi. So ni ukuvuga ngo biriya bintu Yesu yababwiye cyangwa yakoze ama example yabahaga y'ibyo bazakora wamaze kuva mu mubiri. Ntabwo rero wabifata nkaho ari from the Old Testament kubera yuko yari atarapfa ngo azuke, kandi yarabibahaga nk'inzira nkaho ari byo bagomba kuzakora igihe azaba amaze kuva hagati muri. So ku giti cyanjye ntabwo twabifata nk'ibyo muri Ancien Testament nubwo yari atarapfa ngo azuke. Merci. Hari abandi bafite icyo bavuga? Yavuze ko testament iza anvigera nuko nyirayo yamaze gupfa. Ibyo avuga ni ukuri, ariko nkuko Tofili yavuze, Yesu hari ibintu byinshi yigishije by'isezerano rishya ari mu mubiri. Ibijyanye n'umwuka wera yarabyigishije nubwo byari bitaraza. Ibijyanye n'uko abantu bagomba gusenga yarabyigishije, batagombye kujya i Yerusalemu cyangwa hariya, yabyigishaga kandi mu by'ukuri bitari byanaza kubaho. Inyigisho zose yigishije hari iz'isezerano rishya n'isezerano rya kera. Nk'ubu reka ngusomere Abaheburayo igice cya mbere umurongo wa mbere, bambe Abaroma, kugira ngo twumve neza iki kibazo cy'amasezerano. Bene data, njyewe nzi ko ari ikibazo gikomeye cyane kuko ndagura nacyo inshuro nyinshi. Pawulo imbata ya Yesu Kristo, twese twahasoma Abaroma igice cya mbere umurongo wa mbere. Wahamagariwe kuba intumwa kandi watoranirijwe ubutumwa bwiza bw'Imana, ubutumwa bwiza, the good news, gospel, ubwo yasezeranije kera mu kanwa k'abahanuzi bayo mu byanditswe byera. Ubutumwa bwiza bw'umwami wacu Yesu Kristo ntabwo bwazanywe na Yesu, nta nubwo bwazanywe no gupfa kwe no kuzuka, ahubwo kuza kwe no gupfa kwe no kuzuka kwe kwaje kubihamya. Ariko ubwo butumwa bwiza twigisha uyu munsi, Imana yabubwiye abahanuzi bayo kera ibinyujije mu byanditswe byera. Niyo mpamvu umuntu yajya kwigisha ibi twigisha uyu munsi. Pawulo yahagenaga afata umuzingo wa Yesaya. Yesu yagiye mu isezerano mu kwigisha mu rusengero, afata umuzingo abumbura muri ngira ngo Yesaya, nkuko Uwiteka ndiho yansigiye kugira ngo ngirize abakene inkuru nziza, ngira imbahe ko zibohowe n'ibindi. Ambwira no kubatangariza ibijyanye n'intuzi kuza ko Mwuka Wera ku munsi wa Pentecote. Byari byarigishijwe n'umuntu witwa Yoweli, ariko ntabwo yabyigishaga ari iby'ab'icyo gihe, yabigishaga nk'ibintu byari kuzaba. Niyo mpamvu rero ibintu dusoma muri bino bitabo abantu bita ko ari iby'isezerano rya kera, we have to be careful, kubera ko ibi bitabo bikubiyemo amasezerano yombi. Memu n'ibi ngibi turimo tuvuga, ibi bitabo bindi kuva ku byakozwe n'intumwa kugeza mu byahishuwe, harimo memu na Ancien Testament, ariko ntabwo bazitubwira bazitwigisha ngo tuzikore, ahubwo bazitubwira batubwira uko byagendaga, akenshi banazikompara, noneho batubwira n'uburyo byasohoye mu isezerano rishyashya. So icyitwa isezerano rero ntabwo ari igitabo, ahubwo ni testament nyine yahamijwe hagati y'Imana n'ubwoko bw'Abisiraheli no hagati ya Kristo n'abazamwizera. Nicyo ngicyo twanagira ngo mvuge. Niyo mpamvu usomye ibintu mu butumwa bwiza bwa Mariko, not necessarily ko ibyo bintu ari iby'isezerano rya kera.
ugomba kuba ugaragaza ko bishingiye kuri rya sezerano rya Aburahamu rimwe nyine ritinononsoye nk'uko Bibiliya bivuga, hakaba ngombwa ko haza irishyashya kuko irya mbere ryashaje. Ntabwo wahita uvuga ngo kubera ko Yesu yabyigishije atarapfa ngo ubwo n'iby'isezerano rya kera, ahubwo ugomba kureba niba koko ibyo bintu bishingiye ku isezerano ry'amaraso ya Yesu Kristo cyangwa se rishingiye ku guhamagarwa n'Imana. Ntabwo ari ukuvuga yuko iryo sezerano mu by'ukuri ari necessarily ari isezerano rya kera. So sinzi rero icyo mu bitekerezaho. Karine yashyiraho mikoro akatubwira niba ari ahantu hashobora kuvuga n'abandi bakabitangaho igitekerezo. Okay. Yes, ashimwe. Amen. Sinzi ngo dufite kugeza sangapi. Igihe numvaga wenda twayigira topic y'undi munsi tukabivuga birambuye, ariko uko uri kuvuga ngo covenant hagati as a covenant itself, izo ni nyinshi, nta nubwo ari izibiri gusa. Wumva ngewe ku giti cyanjye ndumva turi kwitiranya ibintu byinshi. Iyo abantu bavuga ngo Old Testament na New Testament, it's just a way of dividing two main periods, niba ariko nazita. Ariko covenant as a covenant, hari covenant Imana yagiranye na Abraham, and that was before the law came. Iyo period it exactly identical kuri period turimo ubu ngubu twebwe. And that covenant applies to us kuko twitwa ngo Abraham is the father of faith. Natwe twiswe abana ba Abraham because of that covenant. Hari n'ahantu muri ndaza gushaka iyo verse ni posting ivuga ngo Abraham was foretold about ibyari kuba. Iri muri Galati, ndaza kwishiraho mbereke. Ariko nashaka kugira gusa ngo tutandukanye, ndumva dushobora kuba turi guconfusinga ibintu bitandukanye. Yeah, that's the point I wanted to bring. Ufite Bibiliya aho ngaho Karine? Ego ndayifite. Sorry nari nakuyeho mikro. Okay. Hari wadusomera Abaheburayo ibice 9. Ngiye navuze amasezerano abiri. Isezerano rya mbere n'isezerano rya kabiri. Ayo niyo masezerano Imana yagiranye n'abantu ku bijyanye n'agakiza. Isezerano rya mbere Imana yarigiranye nayo n'abise na Abrahamu, ariko riba ratified. Kuba ratified ni ugushyirwaho ikimenyetso cyangwa se guhamywa n'amategeko yaje kuzanywa. Niyo muri ntuze mu Baheburayo igice cya mbere ibice 9 hahita kubwira amasezerano abiri. Ntabwo havuga nyine amasezerano menshi. Ntabwo ndimo mvuga imihigo n'ibindi abantu bagenda bagirana n'Imana mu buryo butandukanye. Ndavuga testament nk'uko ari ebyiri. Niyo Abaheburayo ibice 9 bakubwira n'uburyo irya mbere ryagenze n'uburyo irya kabiri ryaje. Ushatse wahera verse ya mbere ukageza kuri verse ya 7. Hébreu kangahe? 9. Hébreu 9 aha. Umurongo wa kangahe? Era ku murongo wa mbere ugeze ku murongo wa 9. Sorry. Cyangwa ugeze ku wa 7 nta kibazo. Yego, urabona iyi covenant wowe uri kuvuga ni covenant ni reka tuyite the law that came with Moses. Niyo bari kuvuga hano.
ko hariho amasezerano abiri, isezerano rya kera n'isezerano rishyashya. Ntabwo ibyo ndimo ndavuga uburyo badivayidinze biriya bitabo, ndimo ndavuga ko hari isezerano Imana yatanze. Iryo sezerano bibiri rivuga ngo ntabwo ryinonosoye, kuko iyo riza kuba effective ntabwo biba byarabaye ngombwa ko hazaho irya kabiri. Ariko impamvu irya kabiri ryaje uko ari ukugira ngo bashajishe irya mbere. Iryo rya mbere rero ni irihe? Irya mbere rero mu gice cya mbere haravuga ngo reka ngusomere irya mbere, haravuga ngo umurongo wa mbere hano nasomaga mu Baheburayo ngo isezerano rya mbere naryo ryari rifite imihango y'ubutambyi, rifite n'ahera y'iyi si, kuko hariho ihema ribanzirizwamo ryarimo igitereko cy'amatabaza n'ameza n'imitsima iyateretseho imbere y'Imana rikitwa hera, kandi hirya y'inyegamo y'umwenda wa kabiri ukinze hariho ihema hitwa hera cyane. Aho harimo icyotero cyacuzwe mu izahabu n'isanduku y'isezerano yagirijweho izahabu impande zose, irimo urwabya rw'izahabu rurimo manu, irimo na ya nkoni ya Aroni yapfunditse uburabyo na bya bisate by'amabuye byanditsweho isezerano. Gutegeka kwa 2:3-5. Hejuru yayo hari abakerubi b'icyubahiro bateye igicucu, intebe y'imbabazi, ariko ibyo ntitwakwirirwa tubirondora nonaha. Icyakoze ibyo bimaze kwitegurwa bityo, abatambyi binjiraga iminsi yose mu ihema ribanzirizwamo kugira ngo basohoze imirimo yabo. Ngo ariko mu rya kabiri ryo, umva ko turi specific, ntabwo turimo turavuga ibintu byinshi, turavuga amasezerano. Irya kabiri ryo hakinjiramo umutambyi, aha ni mu ihema rya kabiri, umutambyi mukuru wenyine rimwe gusa uko umwaka utashye, ariko ntiyeryinjiragamo atazanye amaraso yo kwiturira no guturira ibyaha abantu batakoze nkana. Dukomeze tukagera hasi ku murongo wa 11 ngo ariko Kristo amaze kuza ahinduka umutambyi mukuru w'ibyiza, anyura mu ihema rirusha rya rindi gukomera no gutungana, ritaremwe n'intoki. Ibyo ni ukuvuga ngo ritari iryo mu byaremwe ubu ngubu. Umurongo wa 16 dukomeze turebe. Iyo isezerano ryo kuraga ribonetse, ibiki agomba kuboneka rupfuye n'ibiki 18. Nicyo gituma n'isezerano rya mbere ritakomejwe hatariho amaraso. Nicyo nari mvuze kivuga ratification, ibyo Imana yabwiye Aburahamu yuko izamuha of course urubyaro, kandi ko amahanga azamwitirirwa, byabaye ratified na Moses, kuko yazanye conditions zijyanye n'iryo sezerano rya kera. Ariko nkuko wabivuze koko, urubyaro rwa Aburahamu ntabwo rwavugaga mu buryo buri superficial byavugaga bari Abisiraheli, ariko mu buryo bw'umwuka byavugaga Yesu Kristo. Byavugaga Yesu Kristo kuko yamubwiye ngo nzaguha urubyaro. Ntabwo yamuvuze imbyaro nko kuvuga benshi, ahubwo byavuze urubyaro nko kuvuga umwe, ari we Yesu Kristo. Uwo rero niwe waje noneho nawe aravuga ngo ngira isezerano rishya nzagirana namwe ry'amaraso yanjye agiye kumeneka kugira ngo abantu bagirirwe imbabazi z'ibyaha. Anavuga ngo iryo sezerano ni ubwo waryise rishyashya, avuga ko ryo rizahoraho iteka ryose. Rero icyo ereri izamo, nkuko Ernest yari yabivuze kare, ni uko twumva isezerano nk'ibitabo bigize Bibiliya kurusha kumva igikorwa cyabaye gifite n'imihango yacyo ijyana nacyo throughout. Iryo sezerano tukabibona, ayo masezerano yombi yaba irya kera n'irishyashya tubibona mu bitabo byose bya Bibiliya. So nicyo ngicyo nari mvuze. Sinzi niba aho ngaho twumvikana, sino twazabishakira undi munsi waho twamugana ujyanye n'ibyo ngibyo. Ko mistake ihari, ubu ngubu umuntu arasoma, ufata Bibiliya wasoma Zaburi, batari ko kurimo gusoma mu isezerano rya kera, kandi mu by'ukuri turi mu isezerano rishyashya. Kamwe utari ko iyi Zaburi ndimo nsoma ifite ibisobanuro mu isezerano rya kera, ifite n'ibisobanuro mu isezerano rishyashya. Hari ukuntu twumvishe ko bitaba ari byo byose, kandi hari undi muntu Theo, niwe ufite imiziki? yagiye
Okay, nari mfunguye mfite ikintu ushaka kugira ikintu bivugaho kijyanye n'aya masezerano. Hari tugomba no kumenya yuko kimwe ari igishushanyo cy'ikindi. Isezerano rya kera ari igishushanyo cy'isezerano rishya. Ariko wenda Karine hari ahantu atarangije neza ngo numve icyo yashakaga kuvuga. Numvise avuga ibintu bijyanye n'amasezerano menshi, ku buryo bigaragara nk'aho we azi arenze abiri. Sinzi rero niba tubikomeza ubu cyangwa tuzabikomeza ikindi gihe, akabanza akatubwira ayo masezerano we azi ayo ariyo, kugira ngo tubone uko twumva neza aho tugiye kumufasha. Kuko twe turi kudefanda tuvuga nyine nk'amasezerano abiri nk'uko tubyumva cyangwa tubizi, ariko we uko yabyentroduje numvaga hari ukuntu asa nk'aho afite ntuza y'amasezerano menshi. Nibaza rero ko twabanza tukayumva kugira ngo niba hari na intervention turi bushyireho kuri ayo masezerano ari kuvuga, tubuze kubona uburyo tuyashyiraho. So ndumva ari icyo nashaka kongeraho. Aroni ufite icyo ashaka kuvuga? Reka iby'amasezerano tuzabiba mugani wa Josejere ko twazashaka ikindi gihe, ariko twe kujya off track nubwo twagiyeyo deja, ariko mutwihanganire. Nuko nyine hano dufite ibyanditswe byiye mu isezerano rya kera turimo tuvuga, kandi tutemeranya ko byakabaye urugero rwiza. Urumva rero it's challenging, niyo mpamvu twagiye off track. Ariko reka tugaruke ku murongo at least temporarily turaba tubifashe gutyo ko Dawidi na Yesu bashobora kutubera urugero. Hanyuma twumve yuko byabaye byiza dufashe umwanya wa mu gitondo. Kandi mu by'ukuri personally I like to be challenged, kubera ko bituma twongera gutekereza no kongera gusoma no gushakisha kugira ngo tware package yuzuye. Sinzi rero abantu benshi bari hano bicicikeye bifashe nta kintu babivuzeho. Sinzi rero ko bemeranywa n'ibyavuzwe cyangwa se niba ari uko ngo wenda bifashe. Ngarutse rero dusoze iyi page ya mbere, ejo tuzareba ibindi. Noneho bavuze ngo Abaheburayo ibice bine umurongo wa 12, sinzi handi twigeze gusoma uyu murongo. Havuga ngo hejuru y'ubutumwa y'ijambo ry'Imana, kuganira n'Imana mu ijambo ry'Imana, twarawusomye. Uvuga ngo iki harya muri 6. Uvuga ngo ijambo ry'Imana rifite ubugi kuruta inkota zose, rikaba rifite imbaraga zo gutandukanya umwuka n'umusokoro, zo gutandukanya umwuka n'ubugingo, amagufa n'umusokoro. Rigatahura ibyo umutima wibwira rukabye expose, ukanagambirira ibyo umutima wibwira ukagambirira. Bayisomye kuri 6. Bano banditse rero ngo ijambo ry'Imana, kubera ko Bibiliya itubwira ko ari inkota nyine y'amugi abiri. Actually none ubwo irigereranya ravuga ngo ni nk'inkota y'amugi abiri, ni inkota y'amugi abiri cyangwa imbaraga kuruta. Oya, bivuga ko reka mpabasomere. Okay. Ni 4:12 haravuga ngo kuko ijambo ry'Imana ari rizima, rifite imbaraga kandi rikagira ubugi buruta bw'inkota zose, rigahinguranya ndetse kugeza ubwo rigabanya ubugingo n'umwuka, rikagabanya ingingo n'umusokoro, kandi rikabangukira kugenzura ibyo umuntu yibwira akagambirira. Iby'umutima, iby'umuntu yibwira, ibyo umutima wibwira ukagambirira. Nanjye niko nabyumvaga uko mberuka. Bavuze ngo rero ngo hari uwo gusoma ijambo ry'Imana bitatugwa neza, kuko ibyo dusomye byinjira imbere mu buzima bwacu, bikatwereka uko tumeze, bikatwereka n'ibyo gukosora. Ngo se waba warigeze gushimira Imana kubera ubushobozi buri mu byanditswe butuma ibyo bibaho? Hari igihe rero ritwereka nyine ko tumeze nabi, ugasanga ntago ritugushije neza. Nabyo niko bimeze. Rero ndumva twavuze ibintu byinshi uyu munsi, twagiye na off track, tubabarire. Ibibazo byinshi twagiye tubaza tukanasubiza benda bitari bihuye n'ibi ngibi. Bizera ko dukwiriye kwimprovinga, ni nacyo cyatumye dufata n'umwanya munini cyane.
nubwo ibyo bibazo byari bifite ingaruka ku kutumva kimwe ibi bintu turimo dusoma aha ngaha. Ubwo rero ndumva naha umuntu ijambo, niba ari umuntu ushaka kugira ikintu avuga ku byo twavuze uyu munsi, cyangwa se igitekerezo yumva twagera tutavuze isi no kugasoza. nta muntu ufite akangononwa? So time is rushing, amasaha yagiye, twakerewe cyane. Kandi bamugisha, reka dukomeze. Ngo akangononwa ntago bakazi. Abantu bite sinzi nsobanurira kugira Ikinyarwanda kigiye avuga ngo hari umuntu utanyuzwe. Umuntu utanyuzwe cyangwa ufite akantu, umuntu ugiye atanyuzwe, yumva hari akaruhuko kadasubijwe. Ndasaba mu by'ukuri kugira ngo dushime Imana dusoze uyu mwanya. Nawe Batsi yagarutse, niba hari yashima Imana kubw'uyu munsi. Imana ikomeze kuduhishurira, duhumura amaso, ibi twaganiriye byinshi bitandukanye by'umumaro, iduhe kubifata mu mutwe kandi iduhe kurushaho gusobanukirwa, kugira ngo ubutaha niduhura noneho tuzarusheho kunguka kurusha nuko twungutse uyu munsi, kandi n'iby'uyu munsi twungutse nabyo Imana idufashe kubyakira neza n'imitima yishimye, bitugirire n'umumaro. Ubwo rero gahunda ni kuwa gatatu utaha, nagira ngo Batsi niba hari adushimira Imana hanyuma dusoze. Urakoze Yves, reka dushime Imana. Imana nziza, twongeye kugushima Imana, tuguha icyubahiro, tugushimiye kubw'uyu mwanya mwiza duhaye mwana.